natwe twari Arusha basinya inkotanyi zariyamiriye cyane zikoma mu mashyi, reka si no kubyina niyo twaraziherekeje muri iyo mizingo, naho abantu baravuga bati nous les avons eu mu gifaransa, akabo kashobotse, babyumva akabo kashobotse. Abahutu barasinye muri za négociation, barongeye barasinye bakurutira, ntawe witwa Mazimpakare bawundi uvuza induru umusaza Rutaremara ntawe wamubona, ababyo ba Kagame barekada baraho ngaho bisekera, nuko bavuga bati tuzabereka uko inama zambarwa, ntibazitweretse se. none se ubu twavuga ko mfatiye ku byo mumaze kuvuga, ubu turi mu myaka 30 ishyaka MDR rikoze mitingi yo gusaba ko abanyarwanda bahaguruka bakamenya uburenganzira bwabo. Umuntu avuze muri make iki imyaka 30 yadusigiye, twavuga ko twaribeshye. Iryo jambo twavuga twaribeshye. Ubu imyaka 30 irashize, umuntu yavuga ko ari yo bilan. Twaribeshye, bazayikore gutyo twaribeshye. Turakomeje tukiri ku myaka 30 ishyaka MDR rikoresheje mitingi ku itariki ya 11 z'ukwezi kwa 8 mwaka 1991, mitingi yasabaga abaturage guhaguruka kugira ngo bagire uburenganzira mu gihugu, uburenganzira busesuye, batagengwa n'ishyaka rimwe gusa ryari ririho MRND. Ariko iyi mitingi mwayikoze mu gihe cy'intambara, intambara yari hafi kumara umwaka. Mwadusobanuriye impamvu, mwavuze ko mwebwe mutari gushobora guhagarika politiki mu gihe ubutegetsi bwari buriho bwa guverinoma ya Habyarimana itabibasabye. Ariko nkamwe nk'abantu bakuru barimo Bwapyisi, barimo Murego, barimo Niyitegeka, barimo Karame, barimo Nsengiyaremye, bagaragaza namwe ndetse nawo muri ya mashyaka FDC mwari n'abantu muvuga muti n'igihugu twakiyobora, muri abantu bashobora kuvamo abaperezida. Kuki icyo gihe mwe mutavuze muti nyaboneka intambara imeze naho abaturage barimo gupfa, iyo byumba barapfaga, muri Yongeri barapfaga, reka tube duhagaritse ibya politiki, tubanze turwane ku bumwe bw'igihugu, intambara ihagarare. Ibyo kuki mwe mutabikoze? Turi mu myaka 30 iyi mitingi mwakoze. Yego, ariko ngira ngo mwagombye nibura kutwemerera ko twagize ikinyabupfura kidasanzwe, ahubwo yivuga uti kuki president na guverinoma batafashe icyo cyemezo. Hari aho babuzi Habyarimana nka president yaba yarabwiye guverinoma y'amashyaka menshi ati nimusigeho, hari aho babuzi. Ibyo mwabidusobanurira ko bitabaye, ariko ikibazo ubu ni ukwibaza uti mwebwe ko mwari abantu bakuru b'abanyabwenge bashaka no gutegeka igihugu, cyo mutavuze muti mu rugo rwacu hano mu rugo hari ikintu kitagenda, muretse ubwo twarwanaga natwe, ubwo twari mu bintu tutumvikanye tubahagaritse, ariko tubanze turwane kuri uriya mujura uje kutwiba. D'accord. Ariko hari icyo wenda navuze utumvise, ni cyerekeranye no gushaka ubwumvikane batangiriye kuri accord d'Orsay. Byemejwe ko bafashije intwaro hasi bakumvikana mu kwezi kwa gatandatu muri 1992 nyirango, niho bemeje ko bazumvikana kugira ngo inkotanyi zitahe mu Rwanda. Habayeho amasezerano. Amasezerano rero yatangiye muri 1992 mu kwezi kwa gatandatu, aza kurangira mu kwezi kwa 8 ku itariki ya 3 cyangwa se ya 4. Yego, tariki ya 4 muri 1993, hafi birenze umwaka. Ibyo bumvikanyeho rero nibyo byagombaga kurangiza no gusubiza, byagombaga nako gusubiza ibibazo umaze kumbaza.
aho twibeshye rero ni hehe nuko twari tuzi ko ayo masezerano ya Arusha agiye gutuma ibintu bitungana. Siko byagenze, ntabwo ariko byagenze. Ute kuki nuko abantu bamwe bagiye mbese bavuga bati twebwe icyo dushaka ni ubutegetsi bwose. Abaturwanyaga ntabwo ari ukugabana n'abari abahutu bwose, niko byangira ngo niko bo babitekerezaga. Ariko kugira ngo tubigereho reka tubongoshyeshye tubabwire ko tubyemeye. kuki mwemeye kongoshywa kandi mwari ko yo muvuga ngo kuki ngo mwemeye yewe ntabwo nigeze mba president wa Republika. Wazivuga president ndavuga namwe b'amashyaka na ministre w'intebe naguhaye urugero rwa guverinoma. Ni ukuvuga ko iyo guverinoma ari nk'amashyaka yose n'amashyaka ya ntuza ya MRND. Hari ahantu baba warumvise ko mu nama ya guverinoma kundi batangaga ibigomba kujya kuba negosiye, bavuga ko hari ubwo president yavuze ati nimuhagarike Nsengiyaremye arabyanga, cyangwa se wasimbuye Nsengiyaremye uriya madame Uwiringiyimana arabyanga. Hari aho baba wumva ibyo bintu byabaye, ariko hari ko guverinoma yabyanze ko bareka inkotanyi zigakomeza. Hari aho twagiye twumva niba wenda ari byo wadusobanurira ko hari ibintu bamwe mu ishyaka wayoboraga MDR bajyaga bakora ibintu batanatumwe na guverinoma. Nk'ibiki urugero natanga ni nk'igihe Nsengiyaremye asinyanye na Kanyarengwe urupapuro rwirukana abafaransa. Hari ku itariki ya 7 z'ukwezi kwa gatatu umwaka w'1993. Nibyo aho ngaho numva ntacyo nagusubiza kuko byo Nsengiyaremye yakoze yarabyirukaniwe. Koko yaribese agenda atabwiye president wa Republika. Ese ko numvize ngo hari abantu bamuhaye itike, wowe na muzamenya mu bindi biganiro aho muzabashyira, ngo bamuhaye itike ngo agende ngo azagire muri Uganda, bari muri Uganda muri Tanzania kugira ngo asinye ibyo bintu. Yasinyanye na Kanyarengwe president wa Republika atabizi, asinyana na Kanyarengwe ishyaka rye ritabizi, mbese haba opposition haba na guverinoma nta muntu warubizi. Impamvu ngo niyihere, impamvu twaje gusanga ari uko we ashaka kumvikana n'inkotanyi ko amasezerano ya Arusha namara kurangira neza yagomba kuba abari uzaba ministre w'intebe kandi bakazakora ku buryo uziyamamariza kuba president wa Republika. Ariko byumva yaguye mu mutego. Biratangaje icyo kibazo cyo ni tekereza umuntu ujya gusinya ibintu byerekeranye n'igihugu utabinyuje muri guverinoma, utanabwiye president wa Republika, utanabwiye n'umuntu w'ishyaka, utanabwiye n'ishyaka murimo. Ibyo bintu ntabwo twe tubizi, iyo tumenya tuba twarabihagaritse. Habyarimana yabimenya ntaba yarabyemeye kuko abafaransa byarabarakaje bikomeye cyane. Noneho ngira ngo Habyarimana agomba kuba yarahababariye cyane. Bavuze guverinoma yanyu yirukanye ingabo zacu, byagenze ko yari gusubiza iki? Ibyo kibazo madamu ni ukumbabarira, ni ikibazo cyerekanye ko dufite ubuswa cyangwa se dufite ubugambanyi. Ngewe navuga ko ari ubugambanyi. Nta kuntu wajya kumvikana na perezida wa FPR uri premier ministre w'igihugu, perezida wa Republika atabizi, guverinoma itabizi, n'ishyaka ryawe ritabizi. Nicyo twamuvaniyeho, nta kindi. Nta kindi twashobora gukora. Twashobora kumufunga, ariko twabonye ko icyo kintu gikabije. Urumva? Nta kintu twashobora gukora. Ariko hari n'ahandi nyine umuntu wagenda abona ko muri iyo myaka cyane imyaka 3 mbere no kuvuga twavuga imyaka 3 kuva 91 kugera 94 ibintu nyine MDR yakoze byiza byo gukangurira abaturage demokarasi. Nubwo nyine uvuga ko mwibeshye kuba kuri bariya bagomba kuza mu gihugu FPR inkotanyi. Hari n'ahandi mu ishyaka MDR higeze kuba ibibazo hagati ya Minisitiri Uwiringiyimana namwe hari ku buryo nyine nabyo wabonaga ari nk'ibintu biha ingufu abo ngo barwanyaga igihugu. Ngewe ivuga ngo namwe hari no kuvuga ko nanje ndimo. Nawe cyangwa n'abandi twari kumwe mu ishyaka. Kuko nawe wayoboraga. No. Ntabwo twashobora, umudamu twamwubahirije uko dushoboye kose. Rwose.
ngewe nabivuga kandi nkaba wenda rimwe na rimwe ubu ndabyihanganira hari ubwo mbivuga mfite ikiniga kuba ndiho sindiho kubwanje ndiho kubw'Imana ariko Imana irafashwa iyo madamu Uwiringiye Imana atambwira ati wowe genda bagiye kunyica we nasimba ngiriho ntabwo ruriya mudamu Uwiringiye Imana kandi komeza imuhe iruhuko ridashira mukomeze iruhande rwayo nta kintu na kimwe mu bwonko bwanyu numvaga ngomba kumusudira nta na kimwe twamukijije igihe abantu bamuboheraga muri Fukabusunzu tujiwe turamwinginga aratwemerera arakomeza ibyo bamukuriye abandi igihe bamwe barimo banywa amayoga bavuga ko basheshe guverinoma we arangara avuga ati jewe ntabwo nakwemera ndakomeza ibyo mbwiwe n'abayobozi b'ishyaka ryanjye n'andi mashyaka bafatanije akomeza akazi ke ntabwo rero rwose twari gushobora kumuhemukira nukumva barira kuri iki gihe ariko abo bose bari ni MDR ari mwe mwagiye kumutegereza iwe ari nabo bari kumwe Kabusunzu yari MDR hanyuma hari icyo wavuze uti leta ya Habyarimana ntabwo yigeze ivuga ngo abantu nibahagarike amashyaka nk'igihe cyo kurahira bwana Twagiramungu nkabujijwe n'iki kurahira kubahiriza amasezerano ya Arusha wabujijwe n'iki kurahira ko Perezida Habyarimana yari ahari ese Agata we yabujijwe n'iki kuyobora imihango n'iki ni Habyarimana wabaziritse ni FPR yabaziritse byagenze gute reka tuvuye ko turahiye ntabwo twebwe niko twatekereje turavuga tuti niturahira FPR itarahiye biratanga iki kwari gutanga abagabo kuki ahubwo bitoza uti ni kuki FPR yanze kurahira ciwe naje nambaye nziko ngomba kuba premier ministre rwose nabi wanjye babirimbiye ntabwo rari ibintu twashyize mu bwonko ngo tuzabigire gutya ngo dusabote Habyarimana no tekereza ko natwe byatumye twibaza byinshi Perezida arahiye twe ntiturahiye turinginga Inkotanyi ngo turahire ngo hari utundi tuntu ngo biryango kabiri n'ubwa kabiri ntibemeye nta nubwo twatekereje ko impamvu ituma batemeye nuko bafite undi umugambi bagize bari kumwica no gufata igihugu twebwe ikiriya bita ngo ni CND wize amateka ndabizi ariko cyari kimeze nk'icyo bitaga ngo ni cheval de Troie abantu bo kutwica twabashyize hariya bazana n'imbunda bashyize ku kasongero kari amazu nanone bivuga ko mu bemeye yuko inkotanyi zijya muri CND ari bamwe mu mwari muri kumwe muri FDC cyane bavugamo uriya Gasana Anastase wari PSD ariko reka nkubwire ikibazo cyawe ni cyiza kuko ndacyumvise ntabwo byakugora kandi nyamara tumaze gutanga urugero ku byerekeranye n'amasezerano ya Arusha n'umupremier ministre wagiye gusinya ibyo adashinzwe akandikaho ngo confidentiel na president ngo nazabibona kubera impamvu iki personalite yabo yumvaga ko bagomba nabo kuzasimbura Habyarimana gusa ibyo abaturage babyitayo kintu uko mbibona bo ibi ngibi rero nabyumbaza nabyo nuko wowe wumva twari kubikorera dute mbese njye nyine mbaza impamvu kuko Perezida arahira nawe wari uhari kandi wari wamaze kuba premier ministre wari wemejwe mu masezerano ya Arusha ni iki cyakubujije kurahira icyambujije kurahira nuko FPR itarahiye c'est vrai tuvuge ko iyo FPR irahira Habyarimana ntarahira iyo FPR irahira Habyarimana ntarahire wari kurahira wowe indi iyo FPR irahira Habyarimana ntarahire ariko bari kuri muri CND ntacyo byari kuba bimaze kuko Habyarimana amasezerano yararamwemereye gukomeza kuba president ntacyo byari kuba bimaze Habyarimana yavuga ati sindahira nta masezerano ya Arusha yashobora kubaho inkotanyi zivuze zikintu turahira ariko Habyarimana yarahiye ayo masezerano ntashobora kuri wowe se ubwo tukiri mu masezerano ya Arusha ninde witambitse muri ayo masezerano kugira ngo atakubahirizwa kugira ngo atakubahirizwa kuko yahagarariye aho mwagombaga kurahira no gushyiraho guverinoma nyine ndavuga mu Kinyarwanda ntabwo navuze mu mashi cyangwa mu mangara ngira ngo icyo FPR yabikoreye ntabwo yashakaga pouvoir partager no kuvuga ko batashaka ubuyobozi burimo n'abahutu ari nabo babategeka icyo rwose ni ikintu tumaze kumenya neza ikindi cya kabiri
ari amasezerano no kujya mu buyobozi ntibyagombaga kurenza amezi 21. Urabyumva? Ni ukuvuga ko nyuma y'amezi 21 byagombaga ko abanyarwanda batora. Inkotanyi rero ngira ngo zagizeho zibaza niba kuko zizatanga umukandida wabo agatorwa cyangwa se niba bazaza bakaba nk'abatutsi bari basanzwe bari mu Rwanda nta kindi bashoboye gukora. Akaba ariyo mpamvu twabimenye inyuma bavuze bati ni ukwanga gusinya guverinoma tuyijemo bakakomeza kurindagira kugeza igihe turasindeye. Ubu ari umushinga wabo ariko ntabwo twari mu bwonko bwabo. Uwaba ari mu bwonko bwabo akaba ibyo byanditse cyangwa se hari ahandi abantu babibona. Ngewe nasaba icyo nasaba uziko nta butegetsi tufite yagombye kuraswa rwose akaraswa nk'umwanzi uwo ari we wese. Ariko siko byari bimeze. Twebwe twageze aho turirara ubwo abantu basinye amasezerano baranga kurahira ariko bazarahira ibyo aribyo byose. Uko byagenze muri uwo gutegereza ko bazarahira bishe Habyarimana bagira kuri objectif bashakaga yihe yo gufata ubutegetsi bwose. None n'ubu ngubu barimo barashuka abantu ngo baratowe ngo perezida yatowe n'abantu ngo 96%. Utekereje ibyo bakoze ninde wabatora? Tukiri ku ruhare nyine rwa MDR ndetse n'ari amashyaka mwagezeho mugafatanya mu kiswe FDC muri myaka 30 tuvuga mwabayeho ndetse imyaka 3 mbere yuko FPR ifata ubutegetsi. Hari amasezerano twagiye tuyagarukaho yarusha yasinywe. Mu bagiye bayasinya sinzi niba mutarigeze mubona ko nta muntu nta mututsi uhagarariye inkotanyi nyayo wigeze usinya aya masezerano. Kandi mu bagiye bayasinya ni abantu bo muri MDR cyangwa se abari muri FDC na Pasiteri Bizimungu umuntu gusa wo mututsi wasinye nabwo asinya ku ruhande rw'u Rwanda n'Indasingwa. Ibyo mwigeze mubibona uwo mukino mwigeze mubona ko buri gihe Pasiteri Bizimungu ari we wasinyaga ibintu byose nyuma amasezerano asoza byose asinywa na Kanyarengo na Habyarimana. Ibyo mwigeze mubibona? Ni ya Mungu dahurahira rwose ndahiye ku izina ry'Imana ishobora byose ibyo ntitwigeze tubitekerezaho na gusa. Twari tuzi ko inkotanyi zemeye amasezerano hari nubwo twamenyaga bavura Kanyarengo ngo yasinye cyangwa se ngo Bizimungu yasinye wumvaga ari ibintu wenda bamubwiye ko asinya ko nabo babyemera ariko bo babigize ibikino ko ngo bigeze kuvuga ko ngo ayo masezerano se barayemera bo bagize bayasinya ko yasinywe n'abahutu. Iyo image rero ni abandi rero nabo bafite ko babibona ngo amasezerano yarusha yasinywe n'abantu bo mu majaruguru. Urumva ufite nguri nzira ukagira na Bizimungu d'un côté, de l'autre côté noneho finale yabyo amasezerano yarusha bapfundikiye ukageza na Habyarimana ukazana na Kanyarengwe bakoze kudita hamwe. Urumva Bizimungu nawe na nguri nzira vous comprenez urabyumva. Ni ibintu byadutangaje nyuma ariko bo nk'inkotanyi bari babizi ko ibyo bakora bifite akamaro. Nkatwe twari Arusha basinya inkotanyi zariyamiriye cyane zikoma mu mashyi. Reka sino kubyina niyo twaraziherekeje muri iyo midiho. Naho abantu baravuga bati nous les avons eu mu gifaransa. Akabo kashobotse. Urabyumva? Akabo kashobotse. Abahutu barasinye muri za négociation barongeye barasinye bakrotira. Ntaho witwa Mazimpakare. Wabona uvuze induru umusaza Rutaremara ntaho wamubona. Abyo bakagame barekada baraho ngaho bisekera nuko bavuga bati tuzabereka uko inama zambaro. Ntibazi tweretse se. Aba bantu rero pour moi kuri jewe nuko mvuga iteka nk'ibyavuzwe na Madame Rwigara uriya mubyeyi kandi yabivuganya agahinda n'ishavu cyinshi cyane. Avuga ati sibo twari dutegereje. Nanjye sibo twari dutegereje. N'abantu b'intera hamwe z'ubundi bwoko. Kandi n'imibare yabyerekana. Uretse bakomeje kubigena bavuga ngo tuzavuga ko ari genocide ngo tutsi none abahutu bagiye kumusaraba. Ariko reka mbaze
n'abanyarwanda niba batwumva kandi bazasubiza icyo kibazo, mwumva ko nimwemera ko ngo habayeho jenoside y'abatutsi, abatutsi bapfuye statistique ndazifite ni 223 n'abantu 244. Nibyo byanditse, byanditswe na Ibuka, nibyo byanditswe na bari abasi, mbese nuko bimeze. Abahutu bapfuye nduvanyemo abo ngabo abatutsi bapfuye cyasigara 1,400,000 n'imisango. Uranyumvira? Noneho ukavuga ngo ubwo abahutu ari ibigoryi, ni mu batsindagire cyane tuvuye ko aribo batwishe, twebwe nta bantu twishe koko. Ariko abantu baratangaje cyane, ariko abantu bazi ko uwo muhutu w'iki gihe atari kimwe n'umuhutu wo mu myaka za 40 za 50. Sinzi niba ariko babibona. Hari abantu barwaye Jean-Yves. Turashaka ubumwe gusa bw'umunyarwanda umwe kanone mu gihugu cyacu. Umwe. Ariko ibyo kugenda ndo mututsi baratwici ubaticiye ninde. Tujya twirirwa turira se. Abo ngabo 1,400,000 bapfuye. Tubihorere rero ngo hari abantu 230 ngo bapfuye ngo bishwe n'abahutu ngo ubwo ngo ni jenoside tutsi ngo turangiriza aho ngabo koko nta soni tubane mu gihugu kuri. No. Je mbivugiye hano muzabitange ko mbivuze. Turashaka umunyarwanda umwe. Dushaka abanyarwanda babiri. Umwe. Byumvikane bityo. Ndi umututsi yarangiranye n'ingoma ya cyami. Ariko n'uwo muhutu byarangiranye n'ingoma ya cyami rega. Niba tubishyira mu rwego rwa classe ni cyangwa se mu miryango uretse bimwe abantu babyitira ngo ni unamoko muzabigira amoko ariko siko byitwa. Ese urusha Nyerere kumenya ibintu bya anthropologie cyangwa se bya sociologie n'indera. Hari discours ya Nyerere avuga ati mu Rwanda n'abanyarwanda nta moko bayo. Ariko abandi ugasanga barabirwaririje cyane ko ari amoko, none bakita bo kwa Dawudi, abandi bakita sinzi ari kwande, abamazuru agororotse, abafite inyinya yirabura, bafite inyinya y'umutuku, bafite amabono manini batayafite. Nukurwara. Je ndi umunyarwanda point takindi. Ariko iyo niyo discours ya Kagame. Yihe? Iyo ndi umunyarwanda. Reko dona kubikwa Kagame yirukana abahutu baje mu rugo rwavuga ko ngo we hadakorerwa national reconciliation. Urumva se ati ntabwo iwanjye hakorerwa national reconciliation. None uravuga ngo niyo discours ya Kagame. Kagame bivuga kugira ngo abeshya abazungu. Kagame we niko akora. Kagame iteka byinshi akora no kugira ngo ashimishe abazungu. Reka ndaguruye. Gaddafi yakoze coup d'etat afite imyaka 29 iki gihe nari nk'umunyeshuri muri Canada. Twari muri 69 nyango. Byari byose yari afite 29. Gaddafi. Urumva? Kagame niwe wa mbere mu birabura bavuze ngo bamaze bamwice ngo nawe ngo yicaga abantu ngo bengazi. Urumva iyo discours nyi. Kandi nta muntu bakoreye igihugu cye mu bantu bo muri Afrika nka Gaddafi. Urumva? Yishwe n'abagambanyi bo mu bihugu bikomeye. Kagame asigaye akomera yombi. Akomera setse. Ubona ko ibyo bintu tuzakomeza ngo kubyemera. Hari abantu rero bumva ko ngo abo n'abantu basizwe inyuma n'amateka bakibwira ko umuhutu uwo muri nongere bisubiremo uwo mu myaka 30 40 50 akiri wa wundi. Byo byararangiye. Nibaze tuba umunyarwanda umwe, tuvugira ururimi rumwe, tugira umuco umwe, tugira igihugu kimwe. Point. Nayo yagituze na gihutu byo ifojote kujya bagita. Igitugarutse tukiri nyine ku myaka 30 y'inama mwakoze yasabaga rukokoma. Inama ya MDR. MDR ryari ishyaka abantu bizeye banarijyamo kuko mumvaga rifite n'injyana naho ryaturutse n'amateka yaryo. Byaje kugenda gute kugira ngo inkotanyi zibashyire igihu mu maso mwoye kubona ibyo byose bakoraga kugeza ubwo ubu ngubu mubivuga mugiye kumara imyaka 30 hanze? Icyo gihe twemeraga ko turi ishyaka ryiza rwose ko dushobora no kubwira abantu babyawe n'abategetsi bo mu gihe cya cyami ko bemeye ko iryo shyaka ari ishyaka rya Repubulika
ko twese twemeye repubulika. Ese kumbaza icyo kubona ubutegetsi buriho bumeze urutu bwa cyami kuki bo batari bahindura ngo bavuge bati dushizeho ubwami. Urumva icyo ngicyo rero nacyo ni ikibazo kindi. Iyo ubonye ibintu bikorwa muri iki gihe ngira ngo biruta hari imbaraga sinavuga n'ubugome nk'ibyariho ku ngoma ya cyami. Abantu barakubitwa, bakitwa, bakamburwa ibyabo, bagatukwa no ku muhanda. Twebwe twagize icyizere kirenze igipimo cyacyo tugira ngo abantu turi kumwe n'abanyarwanda twaje gusanga abanyamahanga. Ibintu FPR yakoze ntabwo ari ibintu by'umunyarwanda ariko no ni ibintu by'umunyamahanga. Ahubwo twaribagiwe, sije wibagiwe n'abandi baribagiwe cyane. Uwibagiwe ni Habyarimana. Utaributse ko yagiye kureba aho bambika amapete abantu bavuga ko ari abanyarwanda kandi bakabambika amapete ari kurahira mu izina ry'igihugu barimo babaye abagande. Urabyumva ibyo ngibyo? Sindi no wabyumvise. Barwigema bararahiye, Bakagame bararahiye, Bakagame babaye abasirikare ba Uganda, tagugize baba abasirikare b'u Rwanda. Baraza batera ari abasirikare ba Uganda, bahindura izina bavuga ko bise Inkotanyi. Ariko twatewe n'abantu bo muri Uganda. Aho nyene niho mbaza MDR ubundi ko yarigizwe n'abantu bashishoza Padiri Nahimana avuga ngo bacanye ku maso, bashishoza bari bazi abo bagiye Bugande uko bagiye ari impunzi cyane. Kagame tubwira ko ababyeyi be batagiye ari impunzi ko bagiye bahunga ubutegetsi bwa Repubulika. Nyine umuntu yibaza byagenze gute kugira ngo koko aba bagabo uko mwari muhari ari mwego muri MDR, ari muri PL, ari muri PDC, mwese muhuma amaso Inkotanyi zigeje naho zibasinyisha hagati yanyu amasezerano yiswa Arusha kandi bo nta nicyo bigeze basinya. Twebwe iki umuntu yasubiza, umuntu yavuga ko twari aba nationaliste. Twaki umuntu yavuga rwose kuri icyo kibazo. Ntabwo twajya mu mateka kuko navuze iby'umwami kigiye utaratashye ku mpamvu nasobanuye zuko bamwangiye. Niho twamenye ko aba bantu mu by'ukuri bafite ibindi bitekerezo, ariko twabimenye amatezerano ya Arusha yararangiye. Ntabwo mbere y'amatezerano ya Arusha twari kuvuga ngo aba bantu ngo bameze nabi. Ni bande se kuki mbese bumva bameze nabi? Nanjye ndaguha urugero. Kuki bumva bari bameze nabi Kanyarengwa akabagumamo? Bizo byo Kanyarengwa yakoze muri 1973. Nyine kubera iki? Kubera iki se gisoma cyose ndi Kanyarengwa. Uzareba umukunzi we umubaza. Kuki Bizimungu yemeye akajya gukorana nabo nuko yiki? Kuki atavuyemo cyangwa tugira urwara avuga ati ba bantu ni bana babi? Kuki abo bose nkubwiye batekereza bari bakaje guhoka bakijijwe na Habyarimana, kaje guhoka amafaranga afite ntayafite ko si Maria se si ni Maria nyina yahawe no kuba abantu bamushimye bavuga ko ari umuntu wabo bamuha gucuruza kandi ko kuracuruza aranacuruza koko. Kuki yafashe Inkotanyi? Kuki abo bantu bose batagiye bahakana? Reka ngo rero mubwire amateka yo mu Rwanda bazayandika bizabagora cyane. Ushobora kumbwira ko umuntu warwanyije inyenzi zikamuvana ngo umusatsi ku mutwe ukuntu yongera kwambara imyenda agasubira mu nyenzi z'abana bazo? Kuki bo ngo bataturiye urwara batubwiye ati mwitone? Kuki Bizimungu batatubwiye ati mwitone? Kuki Biseruka wagiyeyo atatubwiye ngo ni mwitone? Kuki barizina nabavuze harya? Ariko ye abo bantu nta n'umwe ugeze avuga ati rwose mukebe mbote mumenye abantu turi kumwe ni bakabutinde. Ninde wigeze abivuga? Bishobora kuba bigaragara ko kumjya mwajyaga muvuga ngo hari umuti usharira uzanyobwa, wenda icyo nta kibajije ikintu cyose cyashobora gutuma ubutegetsi bwa Habyarimana buvaho uko byagenda kose namwe mwari kubishyigikira. Nuvuga mwebwe muri MDR n'amashyaka mwari muri kumwe muri FDC. Ariko ayo mashyaka twari kumwe muri FDC reka tuvuge PSD na PL. Yego, ariko twebwe ntangabo nta bantu tugeze tujyana muri Inkotanyi. Ntabwo ishyaka ndivuga uzabazize ryajyanye abantu 157 bica 151 sigara batandatu. Umwe muri abo batandatu niwe waje kuvuga inkuru kwa Senashongo ko byagenze. Urumva ibyo bintu rero twebwe byo muri MDR twakoze ibyo dushoboye. Twashatse umwe bw'abanyarwanda ntibyashobotse
twashatse ko abanyarwanda babana nk'abahutu n'abatutsi bavuga ko ari abanyarwanda gusa. N'ubu ngubu ishyaka ryacu RD y'u Rwanda rwiza nta kintu twigisha ubumwe bw'abanyarwanda. Ni ukuvuga iki? Iyi ngoma ya cyami yavuyeho n'umuco wa cyami na gihutu gitutsi byavuyeho. Ibisigaye ni abantu gusa b'abanyarwanda bavuga ururimi rumwe, basangiye umuco umwe, basangiye n'Imana imwe uko twayisengaga kera. Abo bantu nta kintu kimwe kibatandukanye. Nigeze kuvuga nti muzasoma ibyo Nyerere avuga ku Rwanda. Ntabwo avuga ko hari amoko, hari za etini, hari na za tribu, ntaziriho. Turi abanyarwanda kanuni. Kubwiza ukuri igihugu twaragigurishije. Twaragigurishije mu bibazo byawe uvuga ubutinga MDR Kamena muramenye, hari mwakozi baramwamenye bari iyo tubamenya ntabwo sikuri biba byaragenze. Twaribeshye. Ninde wagurishije igihugu bwawe? Twaribeshye kandi reka nkubwire icyatumye twibeshirega. Nabwiye ko Kanyarengwa yagiye yarwanyije Inyenzi, nabwo kubwiye. Nabwiye ko Bizimungu yarwanyije regime ya Kayibanda. Kayibanda bavuga ko ngo yarwanyije abatutsi, urabyumva neza ni contradiction zirimo. Uzi ko amasezerano yarusha Bizimungu wari wayoboraga, urabyumva neza. Uzi ko Rizinduri yari mu bantu bakoze ibara kuri kudeta muri 1973. Wari uzi ko Rizinde yagenda bafunguye prison, hari umusirikare umwe bari kumwe, singiye kwirirwa mvuga amazina y'abantu ko ntago babinyotoreza. We yarafunzwe yanga kujyana n'inkotanyi agaruka mu Rwanda, urumva yitwa Zabakunzi namushaka kumenya. Abandi barakurikira bukerezere bamutsinze mu ikahwa, mu murima w'ikahwa muri Kenya. Ngi binyira murabizi, urumva abo bantu bose bakoze kudeta, benshi bari bakomeye uretse Habyarimana wishwe n'inkotanyi. Bakomeje kuba gutegeka, baramucitse bajya gukorana n'inkotanyi. None inkotanyi zaraba nari kuvuga amagambo aterekeranye kumwe wunama ntacyo wambaye werekana amatako y'inyuma, sinshaka kubivuga gutyo. Biteye isoni, barabyumva biteye isoni. Kubaha bwana Faustin, hari mugenzi wanjye ugeze hano mu kanya kugira ngo nawe agira ibyo abaza kuri imyaka 30 ishize habaye mitingi y'ishyaka MDR. Ubwo twavuze byinshi bijyana nyine n'iyi myaka 30. Uretse ko mu kanya muri iyo myaka 30 twari tugeze kuri genocide, nabo kandi yabaye MDR itaraseswa, mwari mukiriho ndetse we wari president wayo. Nkaza kubaza uruhare mwaba mwaragize mu kuba iyi genocide yaba cyangwa se itaba, kuko mwari mufite n'abasore mwari mwarise inkuba. Inkuba no kuvuga iki se? Abasore ba MDR, ishyaka MDR, noneho PSD mwari muri kumwe muri FDC yari ifite abakombozi. Perio sinzi abo yari ifite sinzi uko bitwa, wenda nta zina bari bafite, ariko genocide iyo wita genocide nyarwanda yabaye MDR hari ifite urubyiruko rwa MDR rwitwaga inkuba. PSD ifite urwitwaga abakombozi. Kuki ntacyo mwashoboye gukora kugira ngo iyo genocide nyarwanda itaba? Kirabo nta kibazo kirimo. Wababonanye ingabo, wababonye intwaro zinganiye. Ngizukuri abantu kuvuza akaruru gusa no kuvuga ngo bafashe ibipanga ngo bavanye kwa Kabuga, koko uyu murabyemera? Yego ibipanga yarakoreshejwe, hari n'yakoreshejwe n'abatekinisiye ba FPR. Ese ikikubwira ko bari abantu bose bapfuye bishwe n'abahutu ninde? Ndakubwiye bari abantu bakoze ibara. Ikintu bamenye no kubeshya, abatutsi bapfuye bishwe n'inkotanyi ntabwo mubazi se? Ni ishyano kubona ngo urahura n'umuntu ku muhanda ugatema gusa ngo arasangwa n'umututsi. Abo ngabo bagiye batemwa n'inkotanyi. Ngewe ntabwo yakubwira byinshi kuko hari ibyo nzi. Abatutsi guverinoma hari mu Kinyaga batameze kimwe n'abahanda, ariko abatutsi ndabazi kubera ko twabanye nabo, twahanye inka, twagize duti, twaricaranye, twaranywanye. Ntabwo rero umuntu yandusha kumenya umututsi wari, ariko hari abantu bishe nyine, hari abantu bibwira ko ngo bafite uko basa bonyine. Abo bibwira ko bafite uko basa bonyine sinzi niba ari abahutu, ariko binkunze kubibona ku batutsi ko bafite ukuntu ngo baremye kundi, ukagira ngo bo muri Afrika du Sud ntibameze ko ngabo, cyangwa muri Mozambique cyangwa abandi ngabo. Ikindi gitangaje, ntabwo ushobora kuvuga ngo urajya mu bintu bya ikintu ko nabyize bya civilisation y'umuntu nta rurimi ufite.
urumva kugira wumva abatutsi bavuga igitutsi ikirimi kivuga cy'ikinyarwanda ni ikibantu bazaza n'ikiyahudi noneho niba arabaga ariko rero kugira ngo ibingi byo franchement niba ari byo mugenzi wawe babaza ari kuvuga ko ngo habayeho kutavuza abapawasi hari abapawe bari mu rihe shyaka hari inkuba hari abapawa epi quoi hari abakombozi abo kwa mugenzi arya bamubita ngo iki sinari muri politiki ntago mbazi sisa ibyo rero byo nta n'ibintu by'ibigambo muri FPR rako muri MDR haba hizo nkuba habaho n'abapawa ubwo niko byagenze ariko abo bantu sinzi n'abari bafite imbaraga zo gutera imizinga intambara imaze gutangira hari mbona bari bafite se hejuru y'amazu ya CND reka mubwire twebwe twakoze ikosa rimwe rikomeye ryo gukeka ko inkotanyi ari abanyarwanda nta kindi hari indi kosa twakoze batwishe nk'abantu bica abantu b'abanyamahanga igihugu konti en fait urumva iyo baza kumva ko turi abanyarwanda si kuriya biba byaragenze twe twaribeshye imana tubabarire twaribeshye twari tuzi ko ari abana b'impunzi baje naho haje abantu b'abagande bashaka kwiba igihugu cyacu bashaka kuvoma Kongo bashaka gukora ibyo babiri nako by'abazungu bababwiye nigeze kubikubwira ubugande nibwo bwatangiye bavanaho bote hakurikiraho u Rwanda bica Habyarimana bashaka kwica Burundi ndadaye bakubwiye abamwishe wari we n'abantu b'inkotanyi bari Bujumbura uzi ko abantu bishe ndadaye bahungiye i Bugande urabizi ibyo ngibyo none bajya muri Kongo bica Kabira ariko muratangaje bari abantu nabo baje gufata u Rwanda gusa babwirijwe kuzafata bagiye kumara imyaka 30 bajengereje Kongo kwizengereza baratwara koluta baratwara zahabu baratwara diamant baratwara uranium baratwara ibintu byose bibaho investissement zabo ziri muri Tanzania abazungu barabakomera bati nibo bagabo none muragira ngo tugire duti abantu s'abanyarwanda mbivuze narambuye umunwa s'abanyarwanda baza ko abanyarwanda ntibaba baradukoreye biriye kwica abantu ariko ikosa wavuze ko nyine ari abari ntabwo inkotanyi zaketse ko ari abanyarwanda ubwo ni abanyarwanda baketse ko inkotanyi ari abanyarwanda urumva ko abaketse nibo bagomba kwikosora uravuga amagambo kuko nyayo kandi nabibwiye undi munyamakuru twabivuganye ariko ngira ngo yabyumvise twebwe niba amategeko ya Mungu si 10 sinzi niba ari itegeko rivuga ngo nibeshya biba icyaha abyo bivuga no kwibeshya ntabwo ari icyaha twaribeshye twibeshya turi benshi umva navuze byinshi kuko navuze n'abantu bohereje abana 157 shaka rimwe muri FDC bakica 151 gutyo mujyana izo mbwa hirya shaka murase murangize harokoka batandatu uwa gatandatu niwe waje kubwira Senda shongo ko byagenze aba bantu twabakiriye n'umutima mwiza twemera amasezerano ya Arusha Habyarimana arayasinya aratakamba ati namwe nimurahire baranga natwe twemera ko banze ko niba banze amasezerano ya Arusha atazabaho barabyumva ibyo bakoze imbere ni ukujya kumwica nagira ngo tugende tugana ku musozo kuko cyari cyaduhuje no kugira ngo abanyarwanda bibuke amateka y'ishyaka MDR n'ibyo mwari mwaragerageje gutekereza no kwifuza kugeraho ariko mukaza guhura n'inzitizi mwavuze ko mwibeshye kubo bagomba kuza mu Rwanda muzi ko ari abanyarwanda bakaza bica muri iyo myaka 30 rero MDR itangije igikorwa cya demokarasi hari n'ibindi bintu hari abarwanashyaka ba MDR bari bafitemo n'uruhare rukomeye batakiriho ntekereza ko muri iyi myaka 30 nabo umuntu yakwibuka nabo ko bapfuye ndetse bakumva nyine yuko tubatekereza hari benshi bagiye ndavuga nk'umuntu witwa Karamira yawe yarapfuye ate ntabwo nari mu bicanyi bamwishe namenye yarapfuye ate wowe arikuzi ko bamufunze ubwo ni ukuvuga utazi ko bamurashe se ko bazana bamwambye ku giti bakamurasa
Karamira yapfuye ati Karamira yarafashwe avanwa muri ende hamwe hari akantu k'akarizo ka ende niwe yarari sinza bamuranza abari bagenda baramuvanayo baramuzana baramurasana bamutasiye Kigali mwese nimubizi baramurashe ibintu byabaye muri kiriya gihugu ariko abandi ngiye ndibwira ko abantu bose muri MDR ko bari bameze mwigeze kubivugaho bamaze kumva ko hagomba kubaho impinduka yo kugira ngo abanyarwanda nabo bagira ikintu kimeze nka demokarasi barapfuye ari benshi Nyoro barapfuye ari benshi twebwe icyo dukora nuko basengera ku Mana no kusaba bariya ko batazakomeza kwica abanyarwanda nkuko babishushize ntawe icyo kora byo kuvuga ko ngewe ndesisa kuri ibi ngibi ibibazo murabaza ni ibibazo byiza ngira ngo nabahaye nyine ibyo byerekeranye n'ibibazo twari dufite mu mashyaka n'ibyo twashoboye kugeraho kandi tugatangirira kuri iyo nama twari twahaye abanyarwanda tuvuga tuti mushyire hamwe muzagiye mu nama rukokoma kugira ngo murwanye ubutegetsi buriho ariko mushyigikire n'amajyambere iyo ari amajyambere ushyigikire amasezerano yarusha kugira ngo tube umunyarwanda umwe aho rero kuba umunyarwanda umwe niwo twibeshye cyane nongere mbisubiremo abantu twabwira ko abanyarwanda ni abanyamahanga nibaza ko abanyarwanda ntabwo baratwishikariye akagerereka ubwo nyine mu bapfuye icyo gihe barabarwanashyaka b'Imena bonyine si hapfuye abanyarwanda hapfuye abanyarwanda hapfuye na Gatabazi epi wo muri FDC barapfuye Ranarando Walde yarapfuye rega yishwe nande yishwe n'inkotanyi yaruhisha hari n'uwiringiye Imana Gata wiringiye Imana se Gata ni no kutumwibagira abantu rwose muratangaje rega ngubwire abantu bapfuye kugira ngo nibagirwe Ranarando Walde twariganye no muri College Saint Andre turabana no muri Canada nagiye no muri théâtre yenda kina ndo umunyeshuri Ranarando Walde yari umuntu w'imfura nijye bita imfura we urumva Ranarando Walde ntabwo yagiye mu bintu by'inkotanyi ngira ngo hari umugore uba mu Bufaransa nibagiye uko yitwa bari mu kama abantu barinde biyo tutsi Ranarando Walde ntabwo nakwiruka mbisubira muri ibintu byinshi cyane bamubwira ko ari imbwa ko ntacyo bamariye ntaki kubera iki ko atemera iby'inkotanyi ngo agenda aribyo yogeza Ranarando Walde yari umuntu ufite uburere bwa rubanda ntabwo bari abantu b'abatutsi bo mu rwego rwo hejuru urumva se ariko Ranarando Walde yishwe n'inkotanyi n'abamwishe muzavuge tubaha amazina yabo kuko nzaba yafite urumva abandi bagiye bapfa rero bari mu mashyaka barapfuye muri MDR barapfuye muri PSD urumva mu bantu bakomeye no mu ishyaka MDR harimo Murego Donati none suragira ngo njye mu mashyamba ya Kongo muzure urashaka iki cyangwa murashaka kuvuga ko nabone mutsinze yo nibyo ko turi mu gihe cyo kwibuka nyine abagize akamaro bose turabibuka wenda manabahaye liste ariko ni benshi ntabwo nakwibuka abantu bari muri komite ya MDR bari 30 na bangahe niba atari hafi 40 abo twakoranaga amanama hari i Kigali abenshi barabishe ariko ikibabaje si icyo nuko nyine babishe nkuko bahoze bazi ibibazo tuvuga ngo abantu b'abanyarwanda bagiye kuza tubane mu mahoro naho base kibi bafite umugambi wo kuturimbura bagafata igihugu cyose ntawe basangiye ubutegetsi reka bakabye rero bakabye bo kubikora gutya nibazane ndashiraho n'ubwami cyane cyane mbwire mwene Rutagambwa niba ari urwa Kampana sinzi ari bakigenza cya Rwakagara nashyiraho ubwami tubimenye Repubulika uko yagiyeho urumva ikemerwa na l'ONU tukagira independence ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa karindwi mu mwaka w'igihumbi kimwe 1962 na kangahe na kabiri independence murazi igihe yabereye mu Rwanda na kabiri azabihindure ngira ngo nicyo yarashigaje kwirwa bakerensa abantu gusa abantu nabicanyi genocide tutsi ariko rubanda kubona abantu bishwe n'inkotanyi mu gihugu cyacu tukabona abantu bishwe n'inkotanyi muri Kongo tukabona abepiskopi bishwe n'inkotanyi bacu b'abanyarwanda tukabona n'abaperode batinye kugaruka mu gihugu n'ibintu bakozemo bitirirwa Kongo bakoze bibi kubabwirije abahutu kugira ngo nabo babe abantu
ku ngoma ya cyabo urumva abantu bagaruka bakatubwira ngo nitwe bicanye tukabyemera ariko ngiye simbiza aho sinzi ko bizagiye ni mpamvu y'Imana iyo umuntu abonye abantu bacecetse yibaza ibyo ari byo ubwo wenda ndagira ngo turangize ntabwo twabarangiza wa mugani abarwana shyaka bimena mu MDR ariko nk'ubu twavuze Karamira yararashwe nande yarashwe n'inkotanyi ngabamurego bo turabaririra aho baguye mu ishyamba bahunga ibyo rwose niba ari ngira ngo muzabishiremo hari abantu bazize ko bari abantu muri MDR baguye mu mashyamba ya Kongo n'ishyano ryose ntabwo ari bamurego gusa bonyine abo bose twebwe turabasengera nicyo gituma mvuga nti abantu twarishwe mu Rwanda hari abishwe n'interahamwe ariko ku bwinshi hari abishwe n'inkotanyi urumva bicirwa muri Kongo bicirwa no mu Rwanda inkotanyi zikaba zitekereza ko zigomba kuvuga ko zo zitishe ko hisha abahutu gusa kandi hakabaho akemezwa na genocide tutsi sinzabyemera ariko hari ikintu nanjye nkuko Vestina yavuze hari iryo jambo rihora riza interahamwe nawe uravuga uti hari abishwe n'interahamwe dukurikije interahamwe iryo jambo muri cyari ryari jambo rivugwa nyine abantu bashyira hamwe ariko nyuma ni jambo ryaje gufatwa n'abari abayoboke b'ishyaka MRND urubyiruko rw'ishyaka rya MRND kubyo rero nk'ubwo iyo uvuze ngo hari abishwe n'interahamwe n'abandi bumva yuko ari MRND urubyiruko rwa MRND rwisha abo bantu bose nicyo mushatse kuvuga no byongeraho power uzavuga uti Faustin yibagiwe gushyiraho power abapawaze nabo bazi bavuga ko ari abo muri MDR yego muze tubigire dute ko ariko babise kuki se batabitse ngo nibavuga ko bishe n'interahamwe kandi bahari nandi mashyaka mwari mufatanije afite ababo nabo none se kuko iryo jambo interahamwe urumva ari byo kandi abari interahamwe bose ntabwo bishe ninjye byandika se wowe ubisoma bavuga ngo iki bavuga interahamwe ariko abo muri FPR bo bavuga ngo cyari nyine ntabwo nibyo nkanjye nibyo ntemera kuko kumva ko umwicanyi n'umwicanyi ntabwo ari interahamwe umwicanyi ni yitwa umwicanyi izina rye barimuhe ariko bivuga ko ari interahamwe wamwishe n'umwicanyi nawe n'umwicanyi uhakanye se ko interahamwe n'umwicanyi hari abantu bari muri MDR muri PSD bari mu mashyaka menshi bafunzwe cyangwa barangije ibihano bazira ko bisha abantu kandi bitwa ko ari interahamwe harimo abarenganye harimo abafunzwe barakoze ubwicanyi nkurikije ibyo bahaniwe bishobora kuba ari byo cyangwa bitari nabyo ariko byaragaragaye ko abavugwa mu bwicanyi bwibasiye abanyarwanda atari abo ngabo bitwa interahamwe abitwaga interahamwe b'umwimerere rwa rubyiruko rwo mu ishyaka rya MRND byaragaragaye ko bafasha abo muri PSD n'abandi bose bakagenda bitwa babize interahamwe kwe muzumuragira ngo tubigire duti nge mbita ikisi none hari abakombozi habaye abakombozi haba ngo abapawa haba interahamwe byose byarivanze babigira ntera rukomatanyo bari rukomatanya ijambo rukomatanyo babita interahamwe iryo jambo generique badobse muragira ngo tubigire duti ariko namwe muraryemera iryo jambo generique kuko muri kurisubiramo ko iyo rukomatanyo bakoze yose bakayita interahamwe yego iyo mwasobanuye ko ari FPR yabikoze niba ari ibikora gute iryo kwitaba bicanyi bose interahamwe ariko ninde bavuze ko interahamwe ni bavuze ko bishaka kuvuga za est-ce que interahamwe zabayeho we uno mumaze kubivuga mwebwe ubwanyu ko interahamwe zishwe se mwabivuze ko zishwe ko zishe mwabivuze bitarabayeho nose ndibishe koko soyons sincères wowe uvuga ko n'abatutsi bapfuye se bishwe nande dites-moi kugira ngo tubikosore hakiri kare ejo bitazazana n'induru bishwe nande nkurikije ibyo mwavuze muti abanyarwanda barishwe bishwe n'abicanyi ibyo mwabivuze bishwe n'abicanyi nyine ariko bafite izina nose tuzari tuvuga abana tuvuye ko abatutsi bishwe n'abahutu tuvuye ko n'abahutu bishwe n'abatutsi nibyo mushaka hagombye iyo mvugo kombitekereza imvugo ko abahutu bisha abatutsi ko abatutsi bisha abahutu imvugo ikomatanya abahutu bose ntibishe
ni turabizi interahamwe zose ntizishe No, no, bien. icyo nicyo kirimo icyo nicyo kirimo abahutu bose ntibishe je suis d'accord avec abahutu bose Abo bose ntibishe interahamwe zose ntizishe none se yishe bande ahubwo iryo komatanya naryo rigenda ritwica ngiye numva ntacyo bibatwaye ko keka uvuga ko uri interahamwe ukavuga uti yewe ndarengana sindi muri abo ngabo franchement nose tuzabyita ngo iki tubwire ukuntu tuzabyita tujye tuvuga abahutu bo muri MRND bishe abantu abahutu bo muri PL bishe abantu abo muri MDR bishe abantu tujye tuvuga ngo nabicanyi gusa niko wavuze nawe uyu Maria yishwe nagira ukwayo kanaka yishwe na kanaka ariko iyo batangiye gukomatanya noneho rero ab'inkotanyi zishe tujye tuvuga ngo iki inkotanyi zo zari n'abasirikare by'umuntu yanabivuga ngo bari abasirikare iki ko hari abo bita ngo batekinisiye hari abo bita bande ya simbizi inkotanyi zishe ku bwinshi nigeze mbivuga bitwa ngo iki rero zishe ku bwinshi bitwa ngo iki ariko ntekereza ko ni inkotanyi ko zari n'abasirikare iki bitwa bamwe mu nkotanyi z'abasirikare ngo bamwe niko mubyita ko inkotanyi zose nazo ntizice dukurikije ibyo dusoma nibyo twumva nagira ngo wenda ako karakanyuzemo mureke turangize iki kiganiro ariko ntabwo twarangiza nari ntagiye mvuga nti hari Karamira we baramurashe arapfa kuba mu mukingo sinkuzi ariko hari n'undi mu Rwanda cyangwa ukomeye wiringiye Imana gata we banakoreye urwibutso wiringiye Imana we nawe ni inkotanyi zamwishe njye ntabwo namenye icyo mukundirana bimenye nigeze kubivuga hari niyo ntarabivuze hano ariko nongere mbisubiremo njye niwe mbwiye ngo genda je bagiye kunyica simbutse urugo Imana ibaho kuko nagize vitesse idasanzwe urugo ndarusimbuka ngo akora urugo rw'umuzungu urumva ntabwo yambwiye abaje kumwica bariho abantu bari bazakubwira ngo haje umusirikare ngo aragenda aramurasa ngo bataza haturutse batu umusirikare ashobora kuba ari inkotanyi abandi bakaza bati no ntabwo ari inkotanyi ni umusirikare wo mu ngabo z'U Habyarimana urumva ibyo ngibyo nose ko ntari mari kugira ngo mpamye bamwishe ibyo byaba ari ikibazo gikomeye cyane kuko n'inkotanyi nazo kugira ngo zerekane ko abahutu basaze bagiye bica abantu ngabo abantu bico ku Kicukiro se ubura ko ari abo ngabo muvuga ngo bazabita abandi mazina ngo wajya kuvuga ko ari interahamwe zagiye kubicayo jamais ibintu twakoze byo kuvuga ngo twemeye inkotanyi muri CND ni ibibazo bikomeye cyane ni ukwikururira urupfu urubwira ngo ngwino nyice rupfu we kugira ngo zira nkotanyi zizanwe mu ngoro inteko ishinga amategeko byaturutse kuri FDC iyo mpuzamashyaka wayoboraga harimo bamwe basabye banategetse yuko izo nkotanyi zazanwa muri CND nyamara ngo Habyarimana we yaremeye ko izo nkotanyi zajyanwa mu kigo kikambi niba ari byo mwatubwira ariko hari ahantu twagiye tubyumva araho mwagiye mubyumva ariko birangije ibyo twavuze mbere ntabwo babonye se bagiye gusinya ngo abafaransa ntibagende yabajije nde yabajije nde uwo nguwo niba mushaka kuvuga Gasana nindi bigeze amubwira ngo nibabyanga ngo muzavuye kutubaha SND yarabisinye c'est tout yarabisinye madame bagira ngo nyine mpese yarabisinye abantu bari baratombotse uwe simbizi numvise ko ngo yerera narahiye no muri FPR wazamuhe gutegeka abantu babimuhaye se ariko ibintu byabaye biri yavuye muri MRND araza hungira muri MDR sibyo abonye batamugize ministre aragenda negosia hirya no hino inkotanyi barizo zibugira zamugize ministre ku gahato kandi nkirimo bamugira ministre za fete nkirimo twebwe na Sendashonga n'abandi nkuriye ingoma inama yo kuva muri ya guverinoma twari barindwi abavuyemo ni batatu ni na Sendashonga na nkuriye ingoma abandi bari rukaza bajya kwa Bizimungu kujya kuturega bari mu bitwa barwigema bande yana sinamye ariko abahutu n'abagabo ariko hari n'abandi bavuga ko
ari bo bakoraga kuko akenshi mwebwe mutakoraga mutatinyukaga no kuvuga abo ngabo baba bashaka nibyo bita amatakira ngoye ntabwo ari byo bizi bisamburira abo ngabo nabimvisa gushaka kuvuga yewe amagambo nagiye mvuga muri guverinoma urumva nayo navuze mu nama kuko nagiye nadirije inama imwe ya leta ya guverinoma ko Bizimungu yarahari na vice president yarahari ibyo twanditse byose baraje barabicagagura babihira zero urumva kuki se ngomba kwirirwa nasamye se ndashonga yaravuze nanjye naravuze n'abandi baravuze yewe na nkuri ingoma yaravuze uwo nguwo nta n'icyo yagombaga kuvuga wavuze ayo magambo ko we yarataranarahira ahubwo nashake ibyo gusubiza ibibazo bamubajije ku by'amafaranga naho ibindi byo n'ugutigiye kuko niba dukora politique sans moralité yo kubinyoma waba uri umujuru kumva ko ugomba kwitwikira ikiringiti cyo kwereka ko no uri gitangaza uri umuntu mwiza uri iki uzi ibifaransa uzi ibyongereza ubyiki cyangwa kuzi kurerembura amaso n'ibindi nk'ibyo ntabwo ari byo dushaka twebwe turashaka ukuri nyakuri niba wumva umuco wawe wo kwiba ari we wakomeza wowe ukomeza igihe batagufunga nguko ngo batafunze ariko ibintu biratangaje biteye agahinda ntabwo twajya muri politike muri aka kageni ntabwo politike ari umukino muzi bitambo twatanze urumva uzikinisha abantu utwara ibintu bya leta hanyuma uvuge uti no nabitwaye nabo hari amazu yanjye basigaranye mu Rwanda nta n'inzu basigaranyira cyo nimbivuga gutyo barabyemera kandi koko abenshi barabyemera abazungu barabyemeye bashobora kuganira nabo ngo wingo bango umuntu ngo nukumwihorera ngo hari ibintu musigaranye bye reka ngubwire ibihe turimo birakaze kuko uragira ngo ugende utera imbere umwe nawe akagukurura akaguru urumva akaza akavuga amagambo yandi mu bifaransa mu biki mu ndimi zose zitazwi akigira mu marayika abo bavuga sinshaka kuvuga amazina yabo ngira ngo babumvise ariko biteye agahinda ngo nta magambo twaravuze tuvuga n'ibyo abantu batashoboraga kuvuga muri izo nama twaravuze none nagiye gusezerana kuki ndagumye muri iyo guverinoma ntamagaye abantu 7 iwanjye twavuyemo turi 3 abandi singiye kubatuka kimwe n'abandi bavuga izi nyamaswa umuntu arera mu nzu kuzinduru ntabwo ari byo byanzanye senyandukana urumva se biteye isoni kugira ngo igihugu cyacu kizabeho tugomba kugira umunyarwanda umwe rukumbi nongere mbibasubiriramo ibingiye badushukisha by'ikina kimwe n'ayo mazina nyine mwazo ngo abapawa ni batugani abapawa intera hamwe sinzi n'ibindi nyabakombozi tusa ubona biba babitagana gutyo koko buri buntu ariko urasanga umuntu usanga icyangugu ngo ni intera hamwe icyo bivuga umwicanyi umvise ngo ni umwicanyi buri ngo wabivuze neza ariko wowe wajya kumuvuga ngo uri umucika cumusha ngeze mvuze ko ndi umucika buhiri cyangwa ndi umucika kimwe inkotanyi zikubita abantu mu gahanga naga n'inyundo hari n'abacika nyundo rero ariko ibintu biratangaje nawe ibyo ngibyo byo tuzaba twari twazinduwe n'imyaka 30 ya mitingi ya mbere mwakoze ariho mwafashe ya mbere kugira ngo n'andi mashyaka n'abandi baturage abanyarwanda bamenye yuko bashobora gushinga amashyaka bagahangana n'ishyaka rimwe rukumbi ryari ku butegetsi kandi cyane ibyagezweho umuntu yavuga cyane iya myaka 3 mbere yuko nyine FPR ifata ubutegetsi iyo umuntu yarabumvise muvuga bwana Twagiramungu niwe wagiye uyobora ishyaka y'umudere wayo igihe kirekire ndetse nyuma unayobora impuzamashyaka FDC mugira naho ishyaka riseswa barisheshe kiririmo bari guseseye cyangwa ngirimo ne bari kubishobora bariseshe warahunze igihugu rugambanira nabo twahasiza bitwa ba Safari nabande yande bati ni mujugunyishano nabitwa barwiyemo si ibyo se byagihutu nyine
nibyo rero nyine nk'ubu iyo nkurikije ibyo wavuze mbona warananijwe nawe warananijwe mu miyoborere y'ibyo byose nabo muri MDR cyangwa n'inkotanyi iyo umuntu abikurikira umubare w'umuderi nawo mu nkotanyi ariko sindananirwa da nza kunanirwa simba naje ndacyahumeka yewe ntabwo navamo umwuka mu magambo make wewe kandi rwose Imana intije ubugingo nzarwana intambara kugeza igihe mbiriye mu mwuka ikintu ubu ngubu kindazishinga n'iki ngicyo cyo kubona abanyarwanda baba twese tuba bicanye twariciwe ku bwinshi ariko tukaba bicanye kubera ko abayahudi babirimo ubwo rero nyine nagira ngo ijambo wavuga ubwira abatwumva bakiri bato nk'ukundi kubivuga abakiri bato mwebwe niki basigiye niki tubasigiye niki imyaka 30 twarwanye inkundura ya demokarasi niki ubu ngubu twaba tubasigiye ibintu nari mfite byari byanditse kandi mwabisomye nyuma ntakwirirwa nsoma ibindi hari ibyo twagiye tugeraho bishimishije cyane cyane nk'ibyo byo gushyiraho ubumwe bw'amashyaka byaraduhiriye kugira ngo tube turi hamwe byatumye abantu bumva ko hari opposition cyane cyane ntabwo twagezeho by'igitangaza ibyo twashaka kugeraho by'igitangaza n'amasezerano yarusha twayavuzeho ari amasezerano twayagiyemo tugira ngo tuzagira ubumwe bw'abanyarwanda tutazi ko inkotanyi zitemera ko hazabaho umuntu yakwita inzibacyuho cyangwa se iki izamara amezi 21 gusa noneho tukajya mu matora bumvaga bazatsindwa baravuga bati tubishaka turahitamo kwica Habyarimana hanyuma tukome imbarutso hanyuma turwane jenoside izabe niko byagenze ibya ntabwo uravuga rero icyo tutashoboye gukora nyine ni ubumwe bw'abanyarwanda ubumwe bw'abanyarwanda kugira ngo bube nk'uko na Emerendi yabyigishaga nyina ngo urabizi ubumwe amahoro n'amajyambere se nimubizi ntabwo byatunganye ahubwo twaribeshye ko tuzanye inkotanyi tukabana nazo ubwo bumwe buzaba total n'intambara zikaba zirangiye aha ngaha ho Imana imbabarire twarahibeshye cyane kandi byatumye n'abanyarwanda badukurikiye barimbuka ararimbutse batanze amaraso yabo tugira ngo abantu turwana n'abanyarwanda twaje kumenya ko atari abanyarwanda ku nshuro nongere mbisubiremo ariko ubwo ari umwanzuro mwongere mu byumva twaje kumenya ko atari abanyarwanda inshuro ebyiri iya mbere nuko bahise abanyarwanda bakabica nk'abica inyamaswa urumva babe abahutu cyangwa se abatutsi kubisha abanyarwanda bose icya kabiri nuko abanyarwanda bahunze bakurikiye umwami Kigeli ntabwo batashye abafite amatungo barayagumanye iyo bagiye cyane cyane ko n'umwami Kigeli washoboraga kubankuraje ngo bese washobora kubabwira abahagakanya bagati nanjye ndagiye kandi nzakirwa nzafatwa nk'umuntu wategetse igihugu ni muzi bari kuza ibyo rero byose ntabwo inkotanyi zabyitayeho none icyo twavanamo ni ikirere icyo twavanyemo urupfu ruzakomeza kuduhiga kugeza igihe cyose abari ku butegetsi bazaba baburiho kuko icyo bashaka si ukuvuga ngo dukundane cyangwa se tugire ubumwe icyo ngiye nabwira urubyiruko mushobora urubyiruko nk'uko wabivuze rushobora kugera ku mwanzuro mwiza abantu batiriwe bamarana ngo bagiye gufatana n'inkotanyi nazo buriya ziba zifite ubwoba ariko zifite ubwoba zigakanga abantu imbere y'ibyo byose kandi zikabakangisha kubica ndabisubiramo nari nabivuze ariko munyarwandakazi wumva ufite imbaraga zawe no gukunda igihugu cyawe wumva ko arimo abana bawe bazaba bakarukuriramo urwo Rwanda ni uko mvuga ni ukwemera tugatanga ibindi bitambo ariko bazasigara bakazabaho neza urumva ni ukwemera tugatanga ibitambo ariko bazasigara bakazabaho neza ni ukubigenza dute rero nk'uko nababwiye ko hari umugabo witwa Mushayidi wa mbere wanditse ati igihango cy'abanyarwanda
tubeho nk'abanyarwanda. Ibyo byo byaririmbwe n'undi muntu w'ikirangirire ku isi bari kumvuga no witwa Kizito Mihigo, ni mumukurikize. Abandi n'abitwa bani umugabo babyanditse bati abanyarwanda bagomba kubana kubera ko basokuruza babanye. Hari n'abandi numva wenda bagwa mu ntege kimwe n'abariya b'abadamu nabo abarwanira uriya mudamu wajeje ubundi witwa Idamangi Ryamugwiza. Uriya se wamunganya iki? Yavuze ibintu byiza aho kugira ngo bamugororere bavuga ati katubikurikize, baragenda baramufunga. Bukeye bazana utuntu twa ministeri ngo ministeri y'ubumwe. Ntabwo iyo ministeri y'ubumwe twebwe tuyitayeho, igihe cyararenze. Myaka 30 mushaka ubumwe, none umwe mwarabubuze, abantu muracabica, murashaka ubumwe. Ubumwe buzashakwa n'abo bantu mvuze n'urubyiruko ruzabakurikiza. Rubyiruko, message ngiye naho urubyiruko ni igihugu ni cyanyu. Ntabwo igihugu ari cy'abantu bavuye Bugande bahoze mu ngabo za Museveni, bari bafite grade y'abagenerali, abandi lieutenant colonel, abandi ba colonel, n'abandi bakaba bari ba majoro kugeza kuri sous-lieutenant etc. Abo bantu n'abagande ngira ngo nibo abantu basigaye bita ngo ni n'abavantara. Urumva ni mushake rero mube umunyarwanda umwe, mumenye ko igise nako ikiriya kinyejana cya 20 cyagiye kijyane n'ibindi byinshi, ariko mushingirane, mwongere musangire amagambo meza, musangire amasengesho, musangire n'amadini, mubeho nk'abanyarwanda. Iyo bintu byo kuvuga rero ngo kugira ngo bazatuzi nicyo nanyirangarukaho, kugira ngo abantu bakomeze batuce mu bice no kutwemeza genocide tutsi. Nge sinyemera, nongire bisubiremo, nemera genocide Rwanda kubera ko yaguyemo abahutu n'abatutsi, point. Abo nibo bari abanyarwanda, ariko turashaka umunyarwanda umwe, nta bindi. Nta ndani magambo mfite. Ndagira ngo mbashimire kuba mwemeye ko iki kiganiro cyafashe igihe, nkaba mbabwira ko ishyaka nari ndimo ryakoze uko rishoboye, ryashatse umwe bw'abanyarwanda, ntabwo twabugezeho. Bwashatse ko inkotanyi zitaha mu mahoro, ntabwo twabigezeho. Ntabwo twigeze twifuza ko umukuru w'igihugu yakwicwa kariya kageni ntaba yashingurwa mu gihugu cye, jamais de la vie, ntabwo twigeze na rimwe. Yashobora kuvaho akibera umuturage kimwe na Rwanda, ariko inkotanyi ntizabimwemereye. Ikindi ndagira ngo tuzakosora amakosa twakoze. Birababaje cyane kubona abantu barwanyije Inyenzi ari bajya kuzigarura mu gihugu, urumva, bakazigarura mu gihugu, bwacya zikabaniga. Uruvu barizinde bapfuye, ntabwo niwe ndusubiramo. Ntabwo icyo kintu twazongera kuvuga ngo nicyo tugendeyeho, ngo cyo kujya twemera ko abantu batubwiye natwe ngubu tugomba kukanura. Biteye isoni. Inkotanyi twarazizeye, nongere subiremo, inkotanyi twarazizeye nk'abanyarwanda, ariko zatweretse ko atari abanyarwanda. Barona tukabadutukira n'abategetsi babita imbwa, abandi bakicwa. Abandi twabana nabo muri Rwanda gute, mwumva twabana dute? Nta cyubahiro bafitiye abandi banyarwanda, twe tugomba kujya hasi. Ibyo ntibizashoboka. Nkaba rero rwose wagize neza kuvuga uti urubyiruko turubwira iki? Rubyiruko ni mwemere mube abanyarwanda gusa, birangirira aho ngaho. Nkaba rero ngiye nshaka umunyarwanda umwe rukumbi, madame. Nkaba kandi nabashimiye rwose kuba mwampaye igitaramo cyo kumanywa. Nkaba wenda nzagaruka, sinzi niba ibyo twavuze ari byo by'iyo minsi mu myaka 30, ariko nabashimiye. Abanyarwanda bose bamenye ko iyo myaka 30 ishize, wabivuze neza uti muri myaka 30 ntimwarengije n'imyaka 3, mwakoze ibindi, kuko twakoze ibindi dukora si ibindi bya rwihishwa, nuko dushaka ko mubana. Murakoze. Imaze gushinga imizi mu Rwanda, mbere yariye ntiyarizwe ihaje yari yarayimize.